nakoze ikosa somana n'undi mutipe ariko kubikora nanjye ntago ari ibintu natekerejeho ni kwa kundi nyine ushobora kubura ahantu gutya nyine ukabikora hahiye nyine muri make mu mvugo z'urubyiruko mu rubyiruko twagiye muri show ndabikora ariko ngiye numvaga kwako nyine nta umunsi ngeze mu cyo turi kumwe ariko kigiye narabikoze bitewe nuko nari nagiye muri show cyane nyine ndamwibagirwa bitewe nuko nari meze ariko mu kindi gihe nari ndikosa nigeze mukorera ariko iryo kosa nyine ryanyeretse yuko yankundaga by'ukuri. Hanyuma se Germain wenda ni fiancé wawe kubera icyo utamutekerezagaho wabaga wagiye kandi ari umuntu mutegura kuba mwatwereka ibirori reka mvuge gutyo ahubwo wenda ukaba wakora ikosa ryo kuba wagwa muri icyo cyaha cyangwa se icyo gishuko. Sando Karame kuba narabikoze ntabwo ari ibintu nagambiriye ni ibintu byaje gutyo turi nyine kwa kundi buri kumwe n'abantu benshi we ntabwo yari ari ko nyine abyuka kare akagenda akajya ku kazi ko iki gihe yarambwiye naramubajije uri mu rugo arambwira wowe ntabwo ndi mu rugo njye nagiye ku kazi nubwo atize mbaye ndi mu rugo hari ikibazo arambwira wowe nta kibazo mu rugo hari abandi bantu yego nta kibazo wowe waba ugiyeyo tugezeyo nawe urabyumva ibintu by'urubyiruko abantu benshi hari ikintu nyine bishobora kubyara ndagenda nsanga y'abandi mu rugo turaciringa tugira gute turiyonjoyinga pe nyine biba ko ibyo ngibyo nabikora nibwo nari mbikoze. Ntabwo uri kutubwira ese byabaye ngombwa gute ku buryo wakibagirwa fiancé wawe to be honest ngewe ndumva wenda ku mugani wawe ni ikintu kibabaje nari nanyweye inzoga ngaronyweye inzoga yes hanyuma se wisanga muri icyo cyaha gute nisinze muri icyo cyaha wowe waprovotse umuhungu cyose niwe waprovotse wapi nari ndi turi kubyinana yego kuko ndi umuntu abyinana bitewe n'ukuntu muri kubyina rangira bibaye ariko mu bintu wenda natanapanze umuhungu wenda ndamuzi ariko nta birenze byari biri hagati yanjye nawe yego birangira nyine ibyo byose bibaye after atashye uwo mutipe atashye ko icyo gihe ntabwo yari yakava ku kazi ko yari yarambwiye ngo nijye mu rugo ntabwo ahari atashye yaratashye nyine we atahananiye byatari ahita ajya kuryama njye ndangije mbwira bagenzi banjye ndabona ati wa muhungu twabyinanye nta kuntu najya kumusezera ko yatashye yego njye iwabo warongeye ujya n'iwabo nagiye iwabo ko nyine hari harimo n'ibyo